ibihe burya bihibindi amateka agenda yisubira ubundi hakaba ibigenda bigirana isano muri iki gihe twumva abantu bitwa ngo ni ibyamamare aba no hambere bahozeho kandi bakamenyekana mu nzego zinyuranye natangiye nkoresha ijambo gusanisha reka bariho mpera nitize ijambo rikoreshwa nabo muri iki gihe shuga mami umugore ukuze ureshya abagabo nako abasore bakiri bato mbese batari mu kigero cye ariko kigamijwe ari ugukorana nabo imibonano mpuzabitsina umugore uvuga mu mateka y'u Rwanda akaba navugwaho ibitekerezo byinshi bishobora no kuba amakabya nkuru namufashe nka shuga mami wa mbere wabayeho mu Rwanda uwo mugore yitwa Nyirarunyonga Nyirarunyonga wabaye icyamamare mu mvugo z'ikinyarwanda cyangwa mu nsigamigani ndashaka kumubaganirizaho gusa mbere yaho reka tubanze dusimbukire hakurya mu burengerazuba bw'u Rwanda ku Kivu maze tuvuge ku nkuru y'undi mugore w'icyamamare uvugwaho kuba ariwe iki kiyaga kinini mu Rwanda cyakomotseho Nyirasibura umugore wa nyaye Kivu ndabasuhuje mbere na mbere reka nkubwire ko iby'iki gitekerezo cy'inkomoko y'ikiyaga cya Kivu kiri mu gitabo cya Padri Pages kitwa Un royaume amite au centre de l'Afrique cyasohotse mu mwaka w'1933 uyu mwanditsi rero avuga ko umwami Ndahiro cyamatare yari yaranyaze umunyagano witwa Nyiransibura wakomokaga mu Bushi mu gihugu cy'Ubunyabungo nituvuga ubunyabungo mujye mwumva hakurya za Rusizi hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se za Bukavu hariya ibitekerezo bivuga ko Nyiransibura yari mwene muriro ibwami Nyiransibura akaba yarashinzwe ibijyanye n'isuku umunsi umwe rero ngo umwami Ndahiro yari yakoranyije inama y'abatware be biga ku bijyanye n'imitegekere y'ingoma muri ako kanya bumva urusaku rukabije cyane bari bibagiwe ko aho bakorera inama Nyiransibura yari hafi aho ngaho arimo gukubura ako kanya ngo Serwakira yaraje isanze ibintu abari aho barakangarana nuko kavuna kandahiro arahirira kuzihora Nyiransibura bavugaga ko ari we wabiteye bamwe bavuga ko akwiye gupfa abandi bavuga ko hakwiye cyakorwa ngo bakize ingoma ariko uwitwa Mpande ya Rusanga arahakana ati ntakwiye kwicwa uyu Mpande ya Rusanga yarasanzwe ari umupfumu w'ibwami arakomeza aturusa ko mwumvise niwe waruduteje kandi yaturoze kandi yaroze igihugu kandi azaba impamvu yo gusenyuka kw'ingoma umwami ati nimuceceke mwese reka dukurikize icyo umupfumu wacu Rusanga avuga nuko bemeza ko Nyiransibura acibwa bamuha umuntu ugomba kubirangiza mu ibanga rikomeye Rusanga ati kugira ngo twirinde amahano yagwirira igihugu cyacu ni ngombwa ko duca uyu munyagano tukamusubiza mu gihugu cye ababwira ko bamuha umugabo wo kumuherekeza akamuba hafi hanyuma yabyara umwana wa mbere wa mugabo akiba ingobyi y'umwana hanyuma gahunga akajyana iyo ngobyi mu Bugesera ahitwaga mu Kibamba bityo ingoma y'u Rwanda ikabirunamuwe abatware bemera inama ya Rusanga ndetse n'umwami Ndahiro arabashyigikira biremezwa Nyiransibura asubizwa iwabo bamu umugabo bajyana ngo amucungire hafi bageze mu Kinyaga mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda bakirwa n'umuhinza waho abari na urongora Nyiransibura nuko umugabo ashaka gushimisha Nyiransibura amwubakira urugo rw'iyubashye mu kibaya Kigali cyo mu Kinyaga ahagana mu burengerazuba hashize iminsi Nyiransibura arabyara mu gihe ariko yabyaraga ngo isuha yaramenetse maze amazi yuzura muri icyo kibaya ikivu kivuka gutyo ahantu hari hubatse urugo rwa mupfumu n'umuhinza hasigara hagati y'amazi nuko habikirwa mu Rwanda ibi bitekerezo bivuga ko Nyiransibura yamaze kubyara bakaza kumushagara ngo barebe uruhinja muri ako kanya wa mugabo umwami yari yaratumye kwiba ingobyi abarayifashe ayishyira mu gitete umwami yari yaramuhaye asohoka ubwo amazi yuzura mu kibaya ahitana urutoki n'indi mirima yari hari ariko wa mugabo we abasha kugera ku butaka amazi ataramukoma imbere umwami Ndahiro amubonye arishima hanyuma ahutiraho amwohereza mu Bugesera hari haravuzwe na Mpande ya Rusanga yangobye bayibambyaho bakoresheje amabuye arindwi igitekerezo gikomeza kivuga ko Nyiransibura ngo yaje kumenya ko umugaragu yari yahawe yacitse ndetse ko ngo yanamwibye ingobyi maze aravuga ati nzi impamvu umugaragu wanjye yahunze ni umutwa buriya yarashonje nyamara ntiyari azi ikibyihishe inyuma
umwana yahawe izina rya Nsibura. Nsibura akura abana na se na nyina ari na ko ngo ahigira kuzarwanya Ndahiro. Wenda tutagiye kuri ni uku gitekerezo cyo kunyara Kivu bajya bavuga cyaje bakakitirira Nyiransibura. Gusa usibye ibi nta yandi mateka yakomeje kuvugwa kuri uyu mugore, ari nayo impamvu natwe nta kindi twakomeze kumuvugaho, ahubwo reka twikomereze kwa Nyirarunyonga, nyirakuru w'abashuga mami. Nyirarunyonga umugore w'igishegabo niko amateka amugaragaza, akaba n'umugore ukunda kuryamana n'abagabo atitaye ku myaka yabo. Mvuge ngo yagiraga irari ry'igitsina gabo. Igitekerezo kimuvugaho cyemeza ko ari umugore w'umusingakazi w'igishegabo, akaba yaratuye ku rugarika rwa Kigese muri Rukoma, ubu ni mu karere ka Kamonyi, ni ku ngoma y'Igahindiro ahasaga mu mwaka w'1700. Mu bigaragara Nyirarunyonga yamenyekanye n'umupfakazi ariko afite abakwe n'abakazana. Nyirarunyonga ngo ntabwo yaburaga igisubizo ku kibazo cyose yabazwaga. Nyirarunyonga bigaragara ko yarasobanutse kurusha abandi bagore mu gihe cye. Urugero, ubwo abahigi bari babyukije imbogo Ikigese ni mu nkuka ya Nyabarongo igeze mu Kadasaya ka Ngoma, abagore baje kwireba batangarira ukuntu imbogo ari inyamaswa nini, nuko batangira no kugira impungenge z'abagabo babo bari bayikurikiye. Ariko Nyirarunyonga we yaratandukanye n'ibyo abo bagore babona ku mbogo, ahubwo we yibazaga icyari burisha inyama, bivuze ngo we ntiyabonaga imbogo ahubwo yabonaga inyama kubera ko iyo mbogo yari kurikiwe n'abagabo kandi abemera. Niko kubwira abo bagore ati nimugende mwanike amasaka musike mubone icyo muri burisha inyama. Ati burya mubana n'abagabo mutabazi, agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga. Aho niho wa mugandi waturutse ngo agakurikiwe n'abagabo. Kandi koko niko byagenze kubera ko imbogo babagabo barayishe. Ese kuki natangiye nita Nyirarunyonga shuga mami? Tumwe mu dutendo twa Nyirarunyonga bituma yitwa shuga mami wa mbere wabayeho, nuko ntungwe yakundaga gusambana n'abahungu bakiri bato. Icyo kintu abagore bagenzi be baje kumwegera baramunegura bakamubaza impamvu asambana n'abana byaye, nawe akabasubiza agira ati nta mupfakazi wigaya. Iyo mvuga mwayumvise. Ubundi nanone Nyirarunyonga ngo yaje kwadukana ingeso yo gusambana n'abakwebe. Aha naho abagore bagenzi be baje kumubaza impamvu ashaka gusengera abakobwa be. Nk'umuntu utaraburaga igisubizo yahise abasubiza ko ibyo akora n'abakwebe atari ugusambana. Umunsi umwe kandi umushumba ngo yaje kumuragirira igisigati. Nyirarunyonga amubonye afata inkoni ye agenda ajya gukubita wa mushumba, dore ko yari igishegabo azi no kurwana. Wa mushumba abonye uburakari azanye yahise yibuka ibyo Nyirarunyonga akunda, niko kwiryamisha agaramye dore ko nta pantaro zabagaho cyangwa amakabutura, kwari ugukuraho agahugusa. Nyirarunyonga ateye akajisho kuri wa mushumba, uburakari bwahise bushira, hanyuma aracururuka irari rye rirazamuka. Arivugisha ati bamwe bansakuriza n'iyi nayo nitoraguriye hari urubanza rwayo. Ubwo yaragiye abeyura impuzu ye arayiyorosa aryama hejuru ya wa mushumba yitoraguriye, uburakari bwe bushiriraho. Mu nyandiko yitwaga Kwandi James nifashishije hano avuga ko mu bantu Nyirarunyonga yemeraga ari babiri gusa, ngo n'uwamwogoshaga n'uwamurongoraga, naho abandi nko gukama inka, kumwengera ibitoki, kumusanira urugo, ibyo nta gaciro yabihaga. Yemeraga ko nawe bibaye ngombwa yabyikorera, ariko iyo mirimo yavuzwe haruguru abayikoraga yabakuriraga ingofero. Ngo Nyirarunyonga natumye mu dutendo twe, tuzakomeza ibiganiro byacu ubutaha. Kubatarakora subscribe babikore kugira ngo tuzakomeze kubana namwe. Ndabashimiye.